ndabasuhuje mwe dusangiye umuco, dusangiye amateka, ariko cyane cyane mwe dusangiye ururimi, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, muri Kongo, mu Buganda, Tanzania ndetse no ku isi hose. Muhorane Imana. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ijisho rya mukuru ntirizinduka, riba rigiye kureba. Buriya abazungu, abatwita ngo ni bagashakabuhake cyangwa abera, iyo bazaga iwacu yo, ikintu cya mbere bakoraga byari ukwiga imibereho yacu, imico yacu, uko tubaho, uko tuhumeka, uko turya, ibintu byose bakabyiga. Mbese nicyo kintu cya mbere cyabagenzaga. Kutumenya byari inshingano zikomeye cyane. Uwo ari we wese, yaba uje yitemberera, yaba mukerarugendo, yaba uje gukoroniza, yaba uje gucuruza, ikintu cya mbere cyari ukutumenya neza, bakatumenya bakamenya n'ibyo twe tutiziho. Abategeka bagategeka, abacuruza bagacuruza, ariko bakaba bazi aho bacururiza. Ndagira ngo bene ibyo ngibyo, ariko no mu isomo cyane rya kwiga ibijyanye n'isoko, ndagira ngo ibyo bintu birimo. Ugomba kumenya aho uzacururiza n'imico yabo, ukamenya n'ibyo uzabaha n'ibyo uzabacuruzamo bishobora kugeneza. Ndagira ngo ni ibintu byumvikana, ariko abazungu bo n'urundi rwego. Iyo rero bageraga iwabo, basubiye iwabo, kwari ukwandika ibitabo, gukora ibiganiro ku mateleviziyo, mbese bakatuvuga bakadutaka, ugasanga twiyizi, ariko aribo batumye twimenya. Nacyo gitumye inshuro nyinshi twagendaga twimenya uko tutari. Inshuro nyinshi tukisuzugura, umenya ari nabyo byari umugambi wabo. Ariko rero ngiye muri iki kiganiro nshaka ko tuganira, si cyo kinzanye, mfite ikindi nshaka ko tuganira, kugira ngo ngere ku ngingo nyamukuru y'ikiganiro nabateguriye. Nagira ngo turebere hamwe nk'indwara ubu ngubu ziri mu bihugu byacu, mu Rwanda. Uretse indwara zabonekaga mbere y'ubukoroni, zifite amazina ya Kinyarwanda, mu rurimi rw'Ikinyarwanda rw'umwimerere, ubu ngubu indwara ziboneka iwacu inyinshi zifite amazina y'ikizungu. Ugasanga umuntu afite indwara, ariko yajya kukubwira ngo ndwaye iki, akabikubwira mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza. Inshuro nyinshi izo ndwara hari nibwo zitirirwa n'amazina ngo y'abazivumbuye. Ubwo hakurikiraho kuzishakira inkingo, mbese ugasanga byose ni ibinyamahanga. Nta gitangaza rero ko n'indwara turwara ari indwara z'abanyamahanga, kuko niba urwara indwara yitwa mu rurimi rw'amahanga, ukavurwa n'imiti y'amahanga, ubwo ziba ari indwara z'amahanga. Ni ukuvuga ko ziba zikomoka iwabo, kubera ko hari n'igihe bita ikintu indwara kandi hatari indwara. Ikintu kijyanye n'umuco kikitwa indwara, kubera ko iwabo uwo muco batawufite. Ingero ni nyinshi cyane mu bijyanye
indwara zo mu mutwe, ibyo bita indwara zo mu mutwe, indwara zijyanye n'imico bakazita indwara kubera ko kuri bo ari ibintu biba bidasanzwe, ugasanga rero indwara zanabaye nyinshi n'ikitari indwara kiba indwara. Ikibabaje ni uko rero twebwe iyo tugeze mu bihugu byabo duhugira mu byacu by'ubukene bwacu, gushaka udufaranga, mbese tukajya mu mibereho yacu ntitumenye n'aho turi. twebwe usanga ubabamo utanabazi, ugasanga barakuyobora cyangwa se bakakwereka ibyo bashatse, ibyo badashatse ntuzabibona. Cyangwa se niyo wanayibona ukumva ko ari byiza, kandi mu maso y'umunyarwanda nyamunyarwanda cyangwa umunyafurika nyamunyafurika cyangwa mu maso y'Imana ari ibintu bitari bikwiye, ari ibintu by'umwanda, ari ibintu ahubwo byari bikwiriye kuba uburwayi. Ugasanga nk'umuntu yambaye ikositimu nziza cyane ariko ukamubona aragiye muri puberi, ukabona arimo arakorakora muri puberi ashakamo ibintu byo kurya kandi ntacyo yabuze. Barahari. Ugasanga umuntu arikorogotora umusirimu, arikorogotora mu mbabare biteye ishozi mu zuru agashyira mu kanwa, cyangwa se akishima mu mutwe, bya bintu bimeze nka uruhu rwumiranye, aho akanyunyuza urutoki. Ibyo byose ni ibintu natwe tubi n'ahangaha, kuko jya ubabwira mba mu Busuwisi, ni ibintu twagombye kubona natwe tukavuga uko bari, ariko nta mwanya tubibonera, ahubwo tukabigana ibyo bakoze, ugasanga natwe turabikoze. Umuntu akajya atega ku rurimi nk'imbwa, ugasanga natwe turabikoze, kandi uwabikoraga kera bene uwo muntu ndagira ngo yaracyahwaga. Ariko ubu ngubu kubera ko abazungu babikora, ugasanga natwe kubikora no ku mateleviziyo n'iki byose ugasanga nta kibazo kirimo, kubera ko byakozwe n'abazungu. Ibyo byose ni ibintu nge mbona bikantera ishozi, kubera iki twebwe se tutabinegura ngo natwe tubyite indwara, cyangwa nk'uko nabo baje kwita imico yacu indwara. Ingero ni nyinshi, nuko mu kiganiro nateguye atari cyo nashaka kugeraho, ariko icyo ngiye kukwereka wihere ijisho, utekereze, umbwire niba atari uburwayi. Maze igihe nitegereza imyitwarire y'abantu kuri telefone, bene izi telefone ngendanwa, mobile phone. Ibyo nabonye nibyo ndimo kubabwira, ariko ntabwo bishimishije cyane. Mobile phone nyeganyega niko nisi ikiganiro, ariko ejo cyangwa ejo bundi ishobora kuba indwara, biterwa n'uko mubibona. Icyo nakubwira cyo nuko mu gihugu mbamo, igihugu cy'Ubusuwisi, bimaze gufata intera kandi ntawe urabyitaho. Ninjye byaciye mu jisho aho njya, iyo ndi muri train, iyo ndi muri restaurant cyangwa se mu tubari, naho nagiye kunywa ikawa, nkareba abantu bicaye, nkareba nanyu imyitwarire yabo, imyifatire yabo. Ako kantu rero kanciye mu jisho, ndareba nsanga ejo cyangwa ejo bundi bishobora gufata intera bikaba uburwayi bwafata ndetse isi yose. Icyo nibaza rero,
iwacu byaba byarahageze? Niba byarahageze se mubona nta mpungenge byari bikwiye gutera? Kubera ko nibwira ko nk'abaganga bashobora kubireba mu bundi buryo bagasanga bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu, cyane cyane ku bwonko. Kubera ko inshuro nyinshi uretse bake banyeganyeza amaguru abiri, inshuro nyinshi nabonye ari ukuguru kumwe baba banyeganyeza, basanga ni ukuguru kumwe. Niba ari ukuguru kumwe rero k'uruhande rumwe, uvuga ngo icyo gihe ni abakoresha imitsi y'uruhande rumwe. Iyo mitsi y'uruhande rumwe ishobora gutuma ubwonko bugira ikibazo nanone cy'uruhande rumwe. Hano ibintu abaganga bari bakwiriye kwitondera, abashakashatsi bacu mu Rwanda bakabireba, kugira ngo urubyiruko rwacu bimenye hakiri kare, bafate ingamba hakiri kare. N'abakora amatelefone sinzi ngo wenda hari nabo birabareba, cyangwa se abayacuruza, mbese abarebwa n'ibyo bibazo byose, hakorwe ubushakashatsi, hafatwe ingamba. Niba ari guhamagarira isi kubifatira umwanzuro, cyangwa se nka biriya ibigo by'isi yose bishinzwe ubuvuzi kubifatira umwanzuro, fata umwanzuro hakiri kare. Ariko twebwe nk'abanyarwanda tubigizemo uruhare, byaba ari ishema natwe. Ntabwo twaba tugeza ko abazungu aribo babona ibintu bakaba aribo babimenyekanisha, kandi natwe dushobora kubona ikintu gifitiye isi yose akamaro. Nibwira ko dufashe iya mbere nta kintu biba bitwaye, ahubwo ni byiza. None rero muri amashusho mwitonze, buri muntu ashyiremo ubwenge bwe uko abishatse, arebe imyitwarire ye kuri telefone uko ashatse, arebe igihe ayikoresha, igihe ayimaraho, arebe ingaruka ku mubiri we kubera nyine guhugira kuri telefone. Kubera ko telefone ishobora guteza ibibazo isi mu minsi iri imbere. Mbere yo gukora iki kiganiro narebye abantu bake mu bihe bitandukanye, mbereka aya mashusho kugira ngo numve icyo bayavugaho. Icya mbere ni uko bibasetsa cyane, babona ari ibintu bishekeje, baraseka bagatwarwa, ariko nyuma yo guseka bakumirwa, hakabaho kwibaza uko ejo cyangwa ejo bundi nibikomeza gutya uko bizaba bimeze. Hakaza ikintu kijya kumera nk'ubwoba bw'ejo hazaza, niba nta kintu gikozwe hakiri kare. Ukibaza imibereho y'abantu mu minsi iri imbere uko izaba imeze, niba iri nyeganyega ritafatiwe ingamba hakiri kare. Nyeganyega, nizere ko iyi ndwara itazabaho. Nibaho kandi nizere ko twebwe iwacu tuzayibonera urukingo hakiri kare. Imana ibajye imbere. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Ayman Ja mu Busuwisi.